Mushiki wanjye abaye iwawe se byatwara iki? Wowe nagiraga nkubwiye ko hari umuntu mfite wabuze amaraso, kikumbaza ngo ninde? Ntabwo bikureba kuyatanga. Nta maraso nifitiye, murekere aho ngaho. Gwiki? Nta maraso nifitiye rwose. Umuntu wambwiye ngo Zu kamubwire wowe impamvu usa igikara kubera amaraso menshi. Nese ubwo kuba nsa umukara ni uko mfite amaraso menshi, cyane hakabaye nsa umutuku kubera amaraso? Umva wowe, zibagabanya amagambo nk'ay'abagombozi, wumva ibyo nkubwira. Ngaho nazibye. Rero reka nkubwire, kubera ufite amaraso menshi, hari umuntu mfite urwaye, ndi kugira ngo umuhe ku maraso. Ngo yabuze amaraso? Cyangwa sha mushiki wawe sida yamwatatse, kuko icya mbere cyo sida niyo ituma umuntu akama amaraso cyangwa agakanzu. Mushiki wanjye abaye iwawe se byatwara iki? Wowe nagiraga nkubwiye ko hari umuntu mfite wabuze amaraso, kikumbaza ngo ninde? Ntabwo bikureba. None se ko nzi ko mushiki wawe rero yumye nk'igiti nkuba yakubitiye ku nzira, kuko icya mbere cyo agenda ahuhwa n'umuyaga, umuyaga agashyura urukaje, ahita ajya kwisha mu ngemu cyangwa bakamuzirikiramo. Cyambere nakubwiye ngo sibabanze nkubwire, uri kumva icyiza cyo gutanga amaraso? Uri kumva, ndabizi ko ukunda umugati, baguha umugati. Umugati? Kabanza nsome ku mazi. Oya, njye hari ibintu natumvishe neza, ngo umugati? Umugati sha, nimba ari nibyo ngewe nkwemereye ibido. Ceceka wowe nkubwire. Si ibyo gusa, si umugati gusa, baguha fanta, amazi, ibinyomoro, amatunda, indimu, voka, ibintu byose. Noneho ngo ushaka kwanga gutanga amaraso? Simba kuba uvuzemo ibintu byo kurya cyangwa byo kunywa, kanagenda nayaguye hakiri kare. Reka, kwa muganga barayakwikuriramu. Barayankuramo nese? Nta kuntu njye nayikuriramo? Oya, wowe nese ubwo wayakuramo ukayashyira mu gihe? Oya, wundi hari ukuntu ufata igiti ukagenda wiharagura ibiraso bikava. Si ubundi buriya litiro 3 urazifite z'amaraso? Ah, nyine ibyo ntabwo byakurebaga, njyewe mvukira ashaka kubwira. Ndavuga hari ukuntu ufata igiti ukihara, ukikubita, noneho amaraso akava. Ubwo rero None watega se- mu kanwa, uri kumva cyetse nkubwira. Mu kanwa kandi? Nako turatega mu gikombe, noneho tugende duha umurwayi wawe, nako ni sida arwaye, nta kindi Umva. arwaye. Bayagukuramo bakayapima indwara. None se barambaga? Oh, ntabwo bakubaga, wigira ikibazo. Nese- Nta gashinge bagutera nk'aha ngaha, bashaka umuti ujyana amaraso mu Mbese nyine mubiri. ntabwo nabyikora mu ijombo igiti, amaraso nkayajyana? Noneho rero uyashyize muri icyo gikombe, icyo gikombe ntabwo twaba tukizeye. Mbese ubu ngubu Uretse. reba icyo igikombe gishyashya gutya, ni gute se mutakizi? Ni gishyashya, ariko se ntabwo Mbese n'iki kirwaye wakizera. sida? Hmm? N'iki kirwaye sida ngo kirayanywa? Wapi. None se ko utacyizeye? Ntabwo biba bisa neza ibikombe arega. Ngo nese turacyoza? Dore harimo amazi yo wanywaga, turaba twegerageje kuyanywa tucyoza. Mwese nitucyoza ndanywa iki? Urajya Nanjye kuzana. arega, nanjye ejo bundi bayanyweyemo, niyo mpamvu uri kubona ndi kunywa Nanjye amazi nibyo menshi. nakubwiraga, nibyo nakubwiraga kuva kare nyine. Mushiki wawe arwaye sida, bayagukuyemo barayamuha, none utashyize no mu iki gikombe, uri kumva? Amazi tuyamenye, nta kintu byaba bitwaye, uri Iki kumva? gikombe ntabwo cyajyamo suritiro. Turajya tuba twara no mu ntoki gutya, twe tukugera tumusiga. Ngo nta ari ukumusiga wa muntu. Ariko ni mushiki wawe. Nawe barayamutera. Barayamutera? Eh. Ni nta kuntu twe twagenda tukajya tuyamutera gutya? Ya, barayamutera mu rushinge. Mbese n'igiti ariko cyawe cyagutobora bakayasukamo? Bayasutsemo yajya he? Yajya mu mubiri nyine akavura ya sida arwaye Akanyura mushiki wawe. hehe? Haranyura aho twapfumuye. Ubu wapfumura umuntu ukavana aha Nayo ko njye ngaha mushaka ukageza mu kumfumura ngo munkuremo mubiri. amaraso? Ni agashinge barakutera hano Nanjye nyine byonyine. ni agati ndamujomba, nanjye ntabwo ndamubabaza. Uri kugora umuntu, nkakubwiye ko ari agashinge ukazana ibiti, wabaye ute? Ngaho reka twumvikane, ngaho tugende ngero bamwe arizo shinge, nibambabaza nanjye ndabyikorera, nanjye ubwo mushiki wawe nibambabaza ndamutobagura, nanjye nyamumenemo. Ku bwenge bwawe bubara amacu. Ntabwo ubara amacu, none winuka atuma ariko harimo umugati, ariko nyine wishaka ku bintu byo kunuka, genda azana. Ibyo tubireke, tugende kwa muganga bayagukuremo. Nabi tugende. Ifanta urama? Kandi njye utanga amaraso. Gusa uyu munsi noneho abantu, abo bantu bambwiye ndi buvomemo amaraso kweri. Njye rero nicyo mfa na titirere anyohereza mu kazi, ubu nk'ubu baraza ryari? Ko ndumva ndushye, tujye kwicara, nkeneye n'agacupa. Si ubundi uru ariko inshinge ko zinshiranyira, ni uru rusigaye rwonyine. Kuri kuharenga se? Ntabwo no kwa muganga. Dore na Mbese uyu ni deregiteri? Aha ni diregiteri. Hano ubwire kubw'ibinyomoro n'amandazi byanjye, ariko aha ntabwo ari kwa muganga. Icara, icara. Ryama kwaka kantu uko baryamaho, cyangwa kano k'ibumoso. Kwanika ayo menyo se. Wowe gira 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 gira. Izo fanta ziri. Rambura Wowe akaboko neza. Wowe ibyo bya fanta iyo warangije kuyatanga. Nta maraso nifitiye, murekere aho ngaho. Gwiki? Nta maraso nifitiye rwose. Wambwiye ngo ujye utanga undebere. None se nibwo umuntu nta maraso aba yifite, bushaka kumukoresha ibintu kuganga? Oya rwose, ni duke ndi bukure. Barakuramo Iduke rwose, litiro iduke. konyine. Wigira ikibazo. Mu Rwanda inka muri kuvoma ko.